Komereje makuru ajyanye n'imibereho ku bufatanye n'ingabo na polisi ndetse n'abandi bafatanyabikorwa kuri uyu wa gatatu. Abaturage batuye mu turere dutandukanye tw'igihugu bashyikirijwe ibikorwa bifite agaciro ka miliyari zisaga ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda, bikaba byakozwe muri gahunda yo kwizihiza isabukuru ya 30 yo kwibohora. Inkuru twateguriwe na Tuyisenge Adolphe yafatanyije na Safari Desire. Ibi bikorwa ingabo z'u Rwanda RDF zahuriyeho na polisi y'igihugu n'izindi nzego zinyuranye byibanze ku byiciro bitandukanye birimo kuvura abaturage, kubakira imiryango itishoboye, kurengera ibidukikije, kubaka ibikorwa remezo, kubaka ingomba ndezamikurire no gutera inkunga amakoperative y'imboni z'impinduka. Umuvugizi wa polisi y'igihugu ACP Boniface Rutikanga avuga ko inzego z'umutekano ziterwa ishema n'uruhare zigira mu guteza imbere imibereho y'abaturage. Twumva ko dufite umusanzu twatanga kugira ngo nabo tubateze imbere, ariko by'umwihariko buriya umutekano nyamutekano uhera mu mibereho. Iyo umuntu abayeho neza, yiga neza, akarya neza, akabona urumuri, akabona amazi yo kunywa, akorora, akarya, buriya uno umutekano w'ibanze ukomeye. Ibindi rero bikurikiyeho turafatanya nabo, kuko n'ubundi turi ingabo z'igihugu na polisi z'igihugu ziva muri abanyarwanda bafite imibereho myiza. Rero birumvikana ko nta mutekano uhamye, nta terambere, nta mibereho myiza, nta n'imibereho myiza, nta n'iterambere, nta mutekano. Kuva tariki ya mbere Werurwe 2024, ingabo na polisi y'igihugu bubatse ibiraro 13 hirya no hino mu gihugu, inzu 31 z'abatishoboye, imiyoboro y'amazi, ECD 15, ingo 327 zihabwa amashanyarazi y'imirasire y'izuba, abaturage 72,000 baravurwa n'ibindi. Abaturage bagezweho n'ibi bikorwa barashima ingabo na polisi by'igihugu. Ni byishimo kuri twese ababikorewe n'abatarabikorewe, kandi izara ko bizabageraho. Mugende muvuga ngo abaturage bahatwishimiye ubuyobozi, polisi, abasirikari, abayobozi bo mu rwego hejuru, Kagame mbese muzamuduhera amashyi. Buri wese agomba gucunga umutekano mu rugo rwe, agacunga wenda ari n'ibyo hanze, ariko dufatanyije n'ingabo na polisi. Turabyemeje rwose, nta kibazo. Ndashimira ingabo na polisi cyane cyane Perezida wa Repubulika Paul Kagame, wadutekereje uhora uhangayikiye abaturage, ashaka icyabateza imbere. Minisitiri w'ingabo Juvenal Mariza Munda avuga ko ibikorwa byose byakozwe muri aya mezi atatu bitari gushoboka iyo hatabaho ubufatanye bw'inzego z'umutekano n'abaturage. Asaba abaturage gukomeza kugaragaza ubu bufatanye, cyane cyane mu kwicungira umutekano no gutanga amakuru ku gihe, kugira ngo ibyagezweho bibungabungwe. Ishyirwa mu bikorwa by'iyi gahunda nziza ntiryari gushoboka iyo hatabaho guhuza imbaraga kw'inzego zinyuranye, abayobozi b'inzego z'ibanze, abaturage twese, ndetse n'abandi bafatanyabikorwa.
uruhare rwanyu rwabaye ingirakamaro kandi turabashimira byimazeyo mwese. Mu gihe dusoza iyi gahunda turashimangira ko ubu bufatanye bugomba guhora buturanga mu kubungabunga umutekano w'igihugu cyacu wo twemeje twese ko ari wo musingi w'iterambere rirambye. Ibi bikorwa by'ingabo na polisi bishyikirirwa abaturage ku mugaragaro mu gihe u Rwanda rwitegura kwizihiza isabukuru yo kwibohora ku nshuro ya 30. Ibyanatumye ibi bikorwa bihabwa insanganyamatsiko igira iti imyaka 30 yo kwibohora, ubufatanye bw'ingabo z'igihugu n'inzego z'umutekano n'abaturage mu iterambere ry'u Rwanda. Muri ibi bikorwa hanabayemo amarushanwa ku isuku n'umutekano, aho umurenge wahize indi muri buri ntara wahembwe imodoka. Tuyisenge Adolf Bugesera avuga ko abantu bagera kuri miliyoni 120 bataye ingo zabo, muri bo abagera kuri miliyoni 43 bakaba ari impunzi mu ikambi ya Mugombwa mu karere ka Gisagara mu Rwanda. Ahahimbarijwe uwo munsi ijwi rya Amerika ryari ryaharungitse Eric Bagirubusa. Nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka igira iti twifatanye n'impunzi, uyu munsi mpuzamahanga wo kuzirikana impunzi waranzwe no kumurika ibikorwa by'iterambere impunzi zigiye zihuriraho n'abanyarwanda. Ni mu mugambi wo gushishikariza impunzi kwigira kuko imfashanyo zagenerwaga zigenda zigabanuka. By'umwihariko mu nkambi ya Mugombwa mu karere ka Gisagara haragaragara ibikorwa bitandukanye by'ubudozi n'ubukorikori ndetse n'ibindi bihuje impunzi n'abanyarwanda. Ibyo bigasobanurwa na Bwana Jerome Rutaburingoga, umuyobozi w'akarere ka Gisagara iyi nkambi iherereyemo. Hari amasoko yubatswe tugacururiza hamwe. Turishimira kandi ko impunzi n'abaturage baturiye inkambi bishyize hamwe binyuze muri Misizi Project, aho ubu tugeze ku ruganda kandi bacuruza ibyavuye mu byo bahinga ari impunzi n'abaturage bakabyishimira. Ku rundi ruhande, ku munsi nk'uyu impunzi ntizibura kongera kwibutsa abaterankunga n'indi miryango mpuzamahanga izireberera ko zikeneye umuturambye ku bibazo by'ubuhunzi. Bwana Emer Rwagasore uyobora impunzi za Mugombwa yavuze mu izina ry'impunzi ziri ku butaka bw'u Rwanda. Dufite ingingimiro mu mitima yacu y'ikibazo duhora twibaza igihe kizakemukira. Twahunze ihohoterwa ndetse n'iyicarubozo ryadukorewe kandi rikorerwa abavandimwe bacu bakiri mu bihugu byacu tuzira uko twavutse cyangwa twaremwe. Iri yicarubozo tiryigeze rihagarara ndetse na n'ubu riracyakomeje. Ese ubundi imiryango mpuzamahanga mwitaye ku bibazo byacu? Ese mwishimiye ko tuguma ishyanga nta gihugu tugira? Ese mukeneye gukomeza kutubugaburira mwiruka kuri twe ubuziraherezo? Nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka igira iti twifatanye n'impunzi, turabasaba kugira ibibazo byacu ibyanyu kuko twifuza gusubira mu gihugu cyacu. Bwana Rwagasore akavuga ko amarira yabo ashirira mu gutakamba gusa. By'ukuri ngira ngo barabyumva gusa ariko ntabwo abishyira mu bikorwa, kuko urebye neza FDLR ziba muri Congo kandi bazi ko zihari. N'abicanyi basize bahekuye u Rwanda ndetse badukurikira n'iwacu aho dutuye. Ndumva rero mu by'ukuri ko twumva kwacu baratwumva, ariko ntabwo njye numva ko nta gaciro babiha. General Major Robert Murasira, Minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi bwihuse mu Rwanda, yizeje ko ku ruhande rw'u Rwanda bazakomeza gukorera impunzi ubuvugizi mu mugambi wo kugira ngo zibashe gusubira mu bihugu zahunze. Kubatabariza ni ugushakisha amahoro muri aka karere. Muzi neza ko u Rwanda ni igihugu gitekanye, kiba cyifuza ko n'abandi batekana kugira ngo tujye mu majyambere. Ibyo rero binyura muri mu nzego zitandukanye hose u Rwanda rubarushyigikira ko hagaruka amahoro, impunzi zigasubira iwabo. Twebwe gusa icyo twabwira impunzi, uruhare rwacu tuzarukora, ariko n'igihe bazaba ari hano tuzakomeza tubafashe. Kuri uyu munsi kandi u Rwanda rwongeye gutera utwatsi ibirego by'abarushinja kudafata neza impunzi ziruhungiraho. General Murasira yabyise ibirego bidafite ishingiro. You have continued to hear false allegations intending to undermine Rwanda's safety. Mwakomeje kumva ibirego by'amafuti bigamije gutesha agaciro ituze ry'u Rwanda no kwita ku mpunzi. Mukuri si byiza kwitaka wowe ubwawe, ariko iyo bigeze ku mutekano w'u Rwanda n'ubumuntu bwita ku bari mu kaga birivugira, kandi si byo gushidikanyaho. Niyo mpamvu ibirego bidafite ishingiro bitazigera bihabwa agaciro.
Ijwi rya Amerika yagiranye ibiganiro n'impunzi zitandukanye igamije kumenya igisobanuro ziha insanganyamatsiko y'uyu mwaka igira iti twifatanye n'impunzi. Bwana Faustin Ruhumuriza ni impunzi y'umunyekongo iba mu nkambi ya Mugombwa. Ahamaze imyaka 10 yibumbiye muri koperative Ishema Misizi ihuza Abanyarwanda n'impunzi mu bikorwa bitandukanye by'iterambere. Insanganyamatsiko yo kwifatanya n'impunzi kuri njye rwose ni nziza cyane, kuko kwifatanya natwe hari ikindi biri bitwongerere. Mbese nta bwigunge turi bugire, biratwongera kumva ko turi kumwe n'abandi, biratwongera kwikuramo bwa bwihebe. Ndavuga ko kwifatanya n'impunzi ni ikintu cyiza cyane, navuga ngo iyi leta rwose muzayidushimire nibishyiraho uwo mwanya, cyangwa se isi yose ifata umwanya igashyiraho umunsi w'impunzi, ni ikintu cyiza cyane. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR.